Yes. Fatemo hano mu gikapu mu mfuka munini ikintu cy'ambere numvaga bimbabaza cyane kubona ko abandi bajya ku ikipe y'igihugu bagakina kandi nanjye nashaka gufasha igihugu cyanjye kuko niho nuye niho buzima bwanjye nzi ko ndi bumara ubuzima bwanjye hano mu Rwanda kandi nkabona ko ni nanjye ari icyo nshoboye gufasha igihugu cyane hari ubutumwa waha batoza cyangwa se abantu bashinzwe umupira w'amaguru hano mu Rwanda by'umwihariko ubu nona kuba ibyishimo nta kintu navuga nona ibindi biri buze nyuma ndangije byo ndimo iteye gute yo ku nagomba kugera hano mu gitondo ariko gusatwaye n'ikibazo cy'indege nkabari ngomba ko nahamagara hariya kugira ngo mbabwire ko nari bubashe kwagera kare itabangira okay nuhajya tuhita tureba ko tubigenze umukinnyi wo muri Gor Mahia mwatoye Rayon Sport mu itsinda rimwe wabyakiriye gute gutombora ekipe yo mu Rwanda okay nagari njye watombeye ekipe yo mu Rwanda ababitome niko batu barishije muri groupe kuva ko wahura ni ikipe wahoze ukinira mu Rwanda kandi ikipe yo mu rugo gusa amakipe yose ari muri confederation na amakipe umva ko ameze neza akomeye muri nuza Afrika nago avuga ko ngo ari ikipe noya cyangwa ikipe ikomeye zose zirangana no kuvuga ngo wowe nkagoma ya cyangwa Rayon Sports no gushaka amanota ya cyangwa insinzi kuri wowe gushaka ikipe ya hanyuma mukareba ko ninde ari bujye muri cadre finale cyangwa agakomeza akajyana igikombe ndi muri iyi minsi wigeze ureba Rayon Sports wenda ku buryo hari icyo uzamarira ikipe yawe ya Gor Mahia yibwira uti Rayon Sports imeze gutya ngenda yizi hari update zayo wari ufiteho na update zayo nayo mfite kubera ko nanjye kubwanjye nari mfite akazi nari ndi mu bunago nakora akazi katari akanjye kubanye nagomba gukinira ikipe yanjye mbone ko nayigeze ahantu heza